Ya 14 harya nibyo? Eh ni ya 14. Ni Champions League ya 14 uko duheruka kwitwara 2018 ngira ngo yari ya 13. Eh. Ah ndumva ubikurikirana cyane. Ubikurikirana birenze. Ahubwo akantu mba nkizemo ngo duheruka kwitwara nange mba ndiyo. Ni teta tona kuko mari akanyamuneza kawe kankomanga ku mutima nkasheshura umesa. Isho boy wasege wasikeske giriti bukhase nizere ko mumeze neza iyo mumeze neza nange mbameze neza aho muri hirya no hino hatandukanye mu gihugu nabari hirya no hino ku isi mwese nizere ko mumeze neza nkibisanzwe rero kuri mikoro za Tambuka TV ndetse Diego Simeoni nkuko bibona tukaba turi kumwe n'umusore ukiri muto cyane ariko umuhanga cyane uri murazamuka muri music nyarwanda niyo tugiye kubana nawe hano kuri Tambuka TV mwibutse gukanda subscribe share like n'ibitekerezo byanyu ni ngenzi King Nice Eme yambobo yamani kunda music cyangwa ndibeshye oya nago bibeshye bro King Nice ndo munyarwanda mukarazi kizaho no menda taramone guye muri rukaka cyo niza amatwi y'imitekerezo kugususa ndagusabye bimarire ndakuraye no zicwa nirungo. Okay, muramwumva King Nice Eme kunda music niyo tugiye kubana hano rero kuri Tambuka TV umusore umuhanga cyane uyu murazamuka mu muziki nyarwanda niyo tugiye kubana nawe hano kuri Tambuka TV King Nice mbere ko tutangira ikiganiro niki yabwiye abakurikiye Tambuka TV. Ya ikintu nabwira nyine iki kiganiro bakireye kuva gitangiye kugeza kirangiye kuko ni umuriro mane ni umuriro eh hagiye gushya ya danje eh King Nice ndagira ngo tubwire ku music yawe utangiye music yawe ryari ubundi kurimba muri wowe byatangiye ryari. Ya kurimba muri ngiye byatangiye mwaka wa 2014 nigaga muri P2 mashuri abanza nyine noneho nyine nandika karirimbo imwe bisanzwe umva mu rugo n'abantu bakunda gusenga cyane naye nanditse akarembo nyine k'Imana noneho ngari ukarimbo ni kakahe byaragurutse noneho ngari rimbi mu kade nyine ahita mbwira ati ya si rwa ruzero rwa rero rwukatamo se buri irandirimbo yumvishe muri televiziyo uje kumbeshya ngo wanditse nyine numva ncitse najyamo gake ndabipo ariko ngomeza kujya ngerageza kuririmba kenshi ndushaho no kwandika indirimbo nyinshi none indirimbo ya mbere nayikoze 2020. Yeah. Okay, no King Nice. Uje tubwa mbere no rigiye gukora indirimbo ya mbere. Ubwo rutangiye navuga ngo wabigize umwuga. So, muri wowe watekerezaga iki? Numvaga ngiye guhita mba umustar. Ese koko ariko byagenze? Oye, nako byagenda gutyo. Nese hari umwana ukora, hari umwana uvuka ngo yuzure ingobyi. Ah, pi nako ariko byagenze. Gusa narayikoze. Numvira twika buri yari muri studio bwa mbere bwa mvurenze ndaririmba none numva birarenze nashye ngeze mu rugo nabyo mvira nakoze ngumva nibibaho aho basubunda amafaranga natanze y'ikinyo numva ncitse intege kwi iyo kiri muri studio niyo waririmba nabi uwumva bitwikanye nari byiza ako iyo ugezeho mu kwiyumva noneho avuga ati cyakoze ni ngiririmba nabi kwisi ako nyine nyuma uko n'abantu baga motivate nyina bavuga ati komeza komeza byaje kuranya nsubiye ahubwo nsubiye bimbana ubuki noneho. Iyo ndirimbo wakoze bwa mbere yitwa ngo iki? Ya yitwa imbuto y'urukundo. Imbuto y'urukundo. Waduha freestyle. Yeah, abango. Mutima utoshye umwiza nyiruburanga amaso yawe andemamo icyizere mu gihe nyitegura kukubwira rya jambo rindi ku mutima. Hey. Kurya tu King Nice Eme kunda music ah urumuhanga cyane kabisa urumwe mu basore bakiri bato bafite impano. Nyine no kubera imana tuba tugerageza impano nyine twayisanzemo twayihawe n'imana gusa nitwe tugomba gutumikura n'abantu muri kutureba kuri Tambuka TV nimwe mugomba gutumikura nyine tu kugira ngo bigire imbere cyane nyine noneho yamano navuga ati koko King Nice Eme ambo noneho do yateye imbere. King Nice muri iyi minsi urubyiruko mo uragukunda cyane ese ndagira ngo tugaruke ku kantu cyangwa se ku izina ryawe kunda music icyo isemo witwa King Nice Eme ku icyo isemo kongeraho kunda music. Ya urabona mu Rwanda mu minsi yashize urabizi ibitaramo byabaga byinshi
ukabonaga ngo ni atazi umunya Nigeria ngo nago hari bushye ni atazi umunya America Chris Brown ni ba Jackson n'abandi ngo nago hari bushye none ngenza kureba ndavuga ati se kubera iki twanga ibyo wacu tugakunda ibyo hanze cyane ni uko nyine ideyaje ubundi yo nini ndirimbo yange tarasohoka mfite nanditse twa kuna myozwe none numvishe nyine ngize ishyari ariko ryiza cyo kumva ikintu abanyamahanga ari bo baza tugakunda ibintu byabo kurusha ibyo wacu ndavuganire ka ngiye ngundi by'iwacu nzabikundisha n'abantu noneho hazashya babwo abanyanigeria bagiye baduhamagara twebwe tujyeyo natwe kubera iki babaturage bacu nibakunda music nyine ikaba muri bo nyine bakayiyumvamo nizo mbaraga zacu zo kugira ngo dutere imbere ni ijambo kunda music na rivani yabani king nice ah ariko hagataho je byarangaje cyane iyo ngofero eh ni yibwami king kabisa man ni umwami kandi ni umwe mu gace eh zosi iyo ngofero ko mbona idasanzwe eh ni danje iri hari je urumva uri kunda music uri king nice hari nakana ubwo tumvishe neza eme yambo uhundi nambo bisirimuka nyine ikintu cyose kigezweho cyangwa se cyiza urumva nagize zigezweho ngo ubunaga abantu baziharaye akunye nabo nambaye ikintu abantu baharaye ngomba gukora cyangwa nyine nkabona ko ari cyangwa koko wambaye ingofero yumvikanisha izina ryawe mbese koko ni nga king isdo so shon king na isino no nagira ngo tubwire se kugeza kuri ubu ufite indirimbo zingahe umaze gushyira hanze indirimbo zingana iki ufite indirimbo nyinshi ariko izo abantu bashobora kumva bakanabona kano kanya ni indirimbo 5 ziri kuri YouTube channel yange yitwa king na isi eme okay king na isi muramwumva rero afite indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye mu mukurikire umunsi ku munsi ni umusore murazamuka mu muziki nyarwanda uri murakundwa n'urubyiruko cyane uri gukundwa n'abatari bakeya King Nice kugeza kuri ubu ngubu ni izihe mbogamizi ugitangira umuziki waba warahuye nazo ya imbogamizi ya mbere ni umufungo ko ibintu byose dukora icyari cyo cyose nyine kariyeri yose waba urimo ubuhinga ikintu cyose waba ukora nyine ikintu cyamera ugomba kuba ufite ni amafaranga none amafaranga ntabwo abahagije ushobora kuyagira udafite nyine connection n'abantu tu ugomba kubanza ugashaka amafaranga wamara kuyabona ugashaka connection y'abantu mukahuza nyine kurya mushaka gukora indirimbo bikorohera kuhamagara producer tuvuga urugero w'uru munyamakuru utemera abantu henshi kuba namaze kumenyana nawe sibyo numenyana na Bobu bizanyorera kumugeraho ko nzagwamabwira ati Simeon Diego ni iki wowe wamuje na Bobo akankorera ingoma so ikintu nyine cyanguye imbere na mbere ninjiramo kubona amafaranga kubona connection n'abantu ariko biri kugenda bisa nk'ibikemuka mu kuntu gake gake ya man king nice kugeza kuri ubu indirimbo nshyashya iri hanze ni iyi ndirimbo nshyashya mfite hanze yitwa queen queen ah indirimbo ko misegira amatsiko ko icyo yisemo kwita queen yeah n'abantu benshi byarabatunguye nyine no kuri YouTube yanjye niyo ndirimbo iri kuzamuka byadanje kurusha izindi ya impamvu queen nyine hari ukuntu wandika indirimbo na yanditse na n'igitekerezo kidasanzwe mfite tu yanjemo nibereho mu niryamiye numva nshaka kuririmba kuri pop nyine mu njyana ya pop none numva akantu kanjemo ima queen ya tanumva the freestyle irangira nyise queen yavuga ngo umunsi nkubona njyewe nawe twahise duhuza ehey wowe usa nk'inzozi narose kera naragutegereje kandi nakuzi oya aya samashyengo nawe ubwawe urabibona ko mu rukundo njyewe nganje yuma queen you my darling, you my lover, you my angel. Nyemerera ngukunde kuko urabikwiye. Yabari muramwumva ni King Nice eme kunda music ya Mbobo. Okay, abakurikiye Tambuka TV cyo ngomba kubabwira namwe mwese muri hirya no hino hatandukanye mushyigikire impano z'urubyiruko zigiye zitandukanye murumva ko ni umusore w'umuhanga ukiri mutoya ufite impano urumva ko rero ni umusore uzi kuririmba mu buryo bwiza kandi arabishoboye pe kigaragara cyo King Nice ndagira ngo utubwire hari indirimbo yakunzwe cyane mbere yuko ukora iyi queen hari indirimbo yakunzwe cyane yitwa Umutoni ndagira ngo tugaruke kuri iyo ndirimbo yakunzwe cyane n'abatari bake cyane cyane urubyiruko muri rusange none by'akarusho mu ntara y'iburasirazuba irakunzwe cyane kubera icyo yisemo kuyita Umutoni uraza no kuturirimbiraho ya Umutoni is my song it based on true story
ni true story nyine ni umwari nakunze ntarubwo ngiye mbishatu nubundi yitwa gutyo umutoni urumva umutoni bwabyo birumvikana barafanaga cyane birenze urumva umutoni bwabyo birimo ubugeni tu no kubiririmba nyine ni ibintu byoroshye cyane ni umukobwa nakunze birenze birangira muri rimba indirimbo yitwa umutoni yeah umutoni yes nara kanje kanje kanyumiza ngo umutoni teta ewana babita isubirajwe imana yabango Omutoni teta tona koko mari akanyamuneza kawe kankomanga ku mutima mashesho mesa yeah ndi umwenyu uyu ndeba ibyishimo birandenga nkajya mu bicu nasanze ari wowe hoyi hogoza humura sinzaguhogoza iya nasanze ari wowe hoyi hogoza shenge humura sinzaguhogoza yeah ayita umutoni king nice indirimbo ikoze ryari indirimbo bamva nyitangira 2020 nakubwiye ko aribwo natangiye nakoresheje imbaraga nyinshi cyane kubera ko nyina ha nyine bakunda ko ubaha ibikorwa kugira ngo nyine ubereke kuko uhari urumva nyikuye ndirimba ya mbere nkumva sinyikunze nayo sanjye studio mita nkuri indi iya mbere nayo ikoze mu kwa karindwi mu kwa munani mita nkumbita yindi yitwa icyomoro mu kwa cumi mita nkuri yitwa umutoni urumva nayo irenda kuzuza imyaka ibiri ejo ni mu kwa cumi zaweje imyaka ibiri nk'icyo kintu cyagushimishije aho ugeze aha ngaha mu muziki nyarwanda watangiye ni icyo kintu cyagushimishije aho ugeze ngo utazigera wibagirwa mu gutangira umuziki wawe ikintu cya mbere cyanshimishije kari byinshi ni byinshi ariko ikintu cya mbere cyanshimishije kurusha ibindi ni ukwibona muri studio nyine kiki iri kuvuga amanota agwamo nanjye namo voko ewani tuzamuka imbere cyane King nice kugeza kuri ubu ngubu mu muziki nyarwanda ninde role model wawe kambanze nica ingo agase role model wanjye nyine mfite ubutatu butagatifu ubundi numbaze ngo uwambere ninde ngo wa gatatu ninde sibyo wisesengurire nawe ukuntu bameze nawe nivuge ngo uwambere ngo iki hari shani breeze uramuzi hakaza niyo bosco then bruce melody yeah none uwo wemera cyane kurusha abandi kavuga ati uyu nguyu kweri muri iyi minsi ni uwa mbere kuri njye oya ntabwo mvuga ngo muri iyi minsi kuko n'ubundi niyo yareka gukora ntabwo bizatuma abura kuba muri ubwo butatu butagatifu bwanjye nyine bw'abantu banyasipira kugira ngo nkore ibyo nkora ahubwo wenda iyo mbaza ngo buri wese mwigiraho iki kuko banakora ibintu bitandukanye by the way ntabwo babagereranya bakora ibintu bitandukanye buri wese afite uburyo akoramo usanga umwe nyine buri wese afite uburyo akoramo tu ariko nyine wambaza ahubwo ngo buri muntu umwigiraho iki nkahita musobanura nibwo uri bumenye noneho byari byo yeah kugeza kuri ubu ngubu se nibe bikorwa ufitiye abakunzi ba batari bakeya bakurikira umunsi ku munsi ese nyuma ya Queen harakurikiye iyi ndirimbo ya abakunzi banjye ni ikintu nabwira bakomeze bankurikirane kuri YouTube channel yanjye King Nice M bakande like bakore subscribe bakore share ibikorwa byo birahari ariko nyine nyuma ya Queen ikintu nashaka kubakorera urumva ibintu tubaha ndashaka kubigira karite nyine irenze ubu ndimo ndategura ikintu kirenze ndashaka noneho mbere yuko icyo kintu cyiza ko mbanza nkagura na gitari kugira ngo nyine mbakorera noneho melodies ziri sweet birenze tu aba baby banjye aba jama banjye abafana nyine mwese mukunda King Nice ndashaka kubakorera nyine ibintu birenze tu mushonje mwishiwe okay murabyumva King Nice rero afite ibikorwa byinshi ari gutegurira abakunzi be bagiye batandukanye umva ko rari n'umusore w'umuhanga umuhanga mu kuririmba cyane umuhanga pe arabizi ikigaragara cyo King Nice kugeza kuri ubu ngubu rero ndagira ngo utubwire tuse nk'aho tujyane no mu buzima bwihariye ariko rabyite atari ukwisobe ntabwo ntabwo wancika nta kibazo ni nk'icyo kintu King Nice atazigera yibagirwa akiri umwana cyamubayeho kintu nyiri umwana cyambayeho ntazibagirwa se uburyo ni iby'amafaranga y'umukecuru urumva nabanaga n'umukecuru wanjye birumvikana ko ari umujura ukiri umwana oya ntabwo nari umujura nyine urumva nta mwana wakuze ati iby'igiceri cyangwa ati iby'iki ariko ngiye nyine umukade urumva ni no mu cyaro tu ni mu cyaro ntabwo ari na home ahantu watuye nyine ni kure cyane noneho nyine ibi bya banki kubisa ku mafoni byari bitaraza
noneho mukade nyine afata akanoti ka 500 agashyira mu kibo kirimo ibishyimbo agashyiramo munsi noneho ngiye sikuru ndagacomora ndakiba noneho ngiye ku ishuri ndagenda mfata abapeti n'inga zanjye ndagenda mbagurira amahano mu iduka umukada akunda kujya guhahamo avuye mu murima noneho atashye naye nize igitondo nanjye nageze home ashaka kujya kugura utunyanya buri y'amafaranga ahita abwira undi mujama twabanaga mu rugo mukuru ati rukanke ujye kuri rya tuka tukunda guhahira umbwire runaka akome ibi n'ibi amafaranga nayo mfite ndayabuze niyo nagomba kuza guhahisha agize iyo abimubwira nk'uko abimubwiye ahita amubwira se wa muhungu wanyu muto ntiyaje kuyarira amandazi hano mu gitondo icyo gihe bandiye ibiti nyine birenze ntabwo nzakibagirwa ku kantu tu ko urumva warira indara nyine life tu ariko nabirenze tu ariko byarahimye nyine byari icyo gihe bana nankubise abo ntago nsigaye ndya ubwo se iyo bitekereje kugeza kuri ubu ngubu wumva umeze ute numva ari fresh numva byari na byiza ko mbikora kuko iyo nabikora icyo gihe ngo bamane mbone ikibi cyabyo ibaze ko nawe kuba mbikora uyu munsi ndi umusani usaba byari kuba bitweka wapi King Nice kugeza kuri ubu ngubu rero bari muyinjira mu muziki nyarwanda ariko nabyita uri murazamuka cyane urubyiruko ukobora gukunda cyane ariko kugeza kuri ubu ngubu ndagira ngo ubwire abakurikiye Tambuka TV ndetse n'abandi bakunzi bawe bagiye batandukanye ibikorwa ufite cyangwa se navuga ngo umuziki umaze kukugezaho muri iyi minsi ya ibikorwa igikorwa cya mbere kirenze mu cyanyujijeho wampaye inshuti zirenze undemamo icyizere n'igihe nawe nababaye iyo ndirimbye nyine ndishima birenze noneho umuziki nyine ibaze ko byanga byakunda nubeshye abantu nicyo cyamuje nawe tu nge nawe twahujwe n'umuziki urumva nyine ni ibintu birenze ubumva abapeti benshi b'iniga zanjye banakuzi nawe ushobora kubona bagenda ariko mutavugana ariko ngiye twavuganye kubera umuziki urumva ni ibintu birenze kuba nicaye hano byonyine kuri Tambuka TV nabyo birarenze kubera umuziki wawe umuziki wanjye kuko ntabwo naje kuvuga ngo ndi umuhinzi cyangwa iki cyangwa ncuruza ibya oya si bya buri umwe kuza kuri Tambuka TV urumva ari bya buri umwe umuntu wese ukunda music hano yahaze nimba ukunda music nawe uri kutureba inomero irimo aho ngaho umunsi ugende abahamagara babwire bakura buri King Nice ndagira ngo utubwire havuyemo umuziki nyarwanda kuko ukunda music pe kigaragara cyo mbese no ku mazina yawe hiyongereye gukunda music kigaragara cyo ukunda music ariko ndagira ngo utubwire havuyemo music mu myidagaduro igiye itandukanye King Nice ni iki kindi akunda ya ikindi kintu nkunda ni ukuvuga ngo ibintu byose by'imyidagaduro ngenda bikunda tu ariko cyane cyane football kabisa wigeze kuyikina narakinnye twiga primaire mu petaranka ndagira urwara ruvamo tu kuva uwo munsi nyine wayisubire baro nyibona irenga wakinaga ubwo kuri kangahe ibyo bintu nakinaga ubwo se garidiyo se abakina rimwe mu izamu ushobora kuba wari uzi gufata gufata neza nawe wafata ariko nyine narageragezaga ariko banyweye mu rwara ariko mu rwara agarutse ariko ntabwo nasubira gukina nahise nsezera gusa nkunda umupira tunda nawe ufana birenze ufana ikipe mu rwanda se mu rwanda mfana apeli King Nice birumvikana kugare burayi mugabane w'uburayi mfana Chelsea sibyo mu Bwongereza banzi ubu bikurikirana muri Espagne sibyo muri Espagne mfana ikipe yitwa Real Madrid muri ibi bisumeze neza so byumva se igikombe ni hejuru Champions League ya 14 harya nibyo iyi ni ya 14 ni Champions League ya 14 uko duheruka kuyitwara 2018 ngira ngo yari ya 13 ndumva ubu bikurikirana cyane bikurikirana birenze ahubwo akantu mba nshyizemo ngo duheruka kuyitwara nanjye mba ndiyo nawe buriya birumvikana nyine uri umufana mukuru aya nane mukuru mu Rwanda muri kunda music ni umufana mukuru yabari King Nice tugana wenda ku musozi w'ikiganiro ndagira ngo ugire icyo ubwira abakurikiye Tambuka TV ndetse n'abakunzi bawe muri rusange bakunda umuziki nyarwanda n'abafana bawe bagiye batandukanye ugire ikintu ubabwira
dusoza tugana ku musozo nyine w'ikiganiro nyine ikintu nababwira bakomeze bakunde music nko twatangiye tubivuga ko muziki ni ubuzima tu waba wapfushije waba wishimye waba ubabaye wa ikintu cyose waba uri mu kiri aho hose waba uri nyine umuziki uza ku nomero ya mbere nyine tu tukunda umuziki dushyigikira abawukora mu buryo bwa gusa nyine tu nkanjye na management fite akushobora kumvisha inaririmbye neza bikagushimisha ukavuga turampeti kamushoremo akora umuziki we neza cyane ikindi nyine bakomeza rero indirimbo yanjye yitwa Queen iri kuri YouTube channel mujye mupininga pininga igihangano cy'umuntu nyine umuntu akabajya muri comment akagikanda akakireba eh baze kureba umunsi muri comment nyine bakandeho bagende bayireba indirimbo yanjye yitwa Queen niri hanze bame comment zabo ushaka ko tuvugana nyandikire kuri Facebook nitwa King na ISM kuri Instagram nitwa King na ISM 250 nyine imboga zose tu ni King na ISM uhita umbona tu okay King na ISM muramwumva rero rero twa turi kumwe hano kuri Tambuka TV mu kiganiro umusore w'umuhanga cyane urimo urazamuka mu muziki nyarwanda King na ISM ndagira ngo tugushimire cyane wakoze cyane ya murakoze namwe tu kandi mukomereza aho ngaho wewe warebaga kino kiganiro mbere yo kujya gukora subscribe kuri King na ISM banza kandi kuri Tambuka TV ujye ubona abasani benshi barenze turi kumwe okay shimira mwese rero mwari mudukurikiye hano kuri Tambuka TV nibisanzwe ngiye kuri mikoro za Tambuka TV nditsiye Diego Simeoni so ukomeze kugira ibihe byiza.